Abaturage bakuze bari hirya no hino mu gihugu bemeza ko imyaka 50 ishize hari inyamaswa nyinshi bajyaga babona zitakiboneka, ndetse n'udukoko twinshi bakuze babona tutakigaragara. Abandi bakemeza ko hari n'ubwoko bw'inyoni bwakendeye. Nkiri muto hari ibisimba byinshi, hari byaryanaga, hari ibyaremeze nk'intare, imbogo zari zihari, ibiguruka byari bihari, byaragiye. Nta mpiro wakumbye nk'uko arivuga. Isha ntayo. Ibisiga nabyo hasigaye bikeye. Nta byiyoni bikibaho ntibona. Ntasakaba kanyibona. Inyamaswa zabagaho kera tutakibona buno, izo nibuka nizo bita isha, zakundaga kuba mu misozi zigendera mu mikenke, ariko ubu sinkizibona. Kera hari udusimba twinshi kuko hari n'ibihuru byinshi. Dutuye ahantu hegeranye, kandi ubundi inyamaswa zabaga mu bihuru zikaba mu mashyamba. Amashyamba asigaye akorerwa amasuku agahingirwa, nta bihuru bikibaho, kandi nimo zihishaga, niyo mpamvu inyamaswa zitakiboneka. Zimwe mu nyamaswa zashyizwe ku rutonde zirimo gukendera ndetse zishobora kuzimira niba nta gikozwe ngo zibungabunge, zirimo inzovu, inkura, ingagi, impundu n'imisambi. Naho ku rutonde rwa kabiri rw'ibiza ku isonga mu kugirwa impungenge ko zizazimira harimo udusumbashyamba n'intare. Izo nyamaswa ziri mu byanya bya parike nke birinzwe nk'ibirunga, parike y'Akagera, iya Nyungwe na parike ya Gishwati, ndetse n'amategeko igihugu cyashyizeho azirengera. Umukozi ushinzwe kubungabunga inyamaswa mu rwego rushinzwe iterambere mu Rwanda RDB, Eugene Mutangana, avuga ko umutekano w'izi nyamaswa nini ugera no kuzini nto zibarizwa muri ibyo byanya. Cyane cyane iyo ziriya twavuze ziteye impungenge zifite umutekano, ni ukuvuga ngo izindi zo uwo mutekano ziwidagaduramo birenze. Ku buryo niba uhaye umutekano ingagi n'izindi nyamaswa zose ziri muri icyo cyanya, ziboneraho cyane ko zo ntawe uzihiga cyane nk'uko, cyangwa se ntabwo zifite ikibazo nk'uko ziriya zo hejuru twavuze zifite ikibazo. Muri make izo nyamaswa zirinzwe neza, zimeze neza, kandi inyinshi tuzisanga mu Kagera. Ibikorwa bya muntu nk'ubuhinzi, imiturire, uburobyi, gutema amashyamba, guhiga n'ibindi ni bimwe mu biza ku isonga mu gutuma urusobe rw'ibinyabuzima bihungabana. Fred Mufuruke, guverineri w'intara y'Iburasirazuba ifite parike y'Akagera, ahari haracitse zimwe mu nyamaswa nini nk'intare n'inkura, avuga ko iki cyanya cyamaze kuzitirwa ku buryo abaturage ubu babanye neza n'izi nyamaswa. Amashuri yagiye yubakwa, akubakwa ku mafaranga yagiye ava mu Kagera. Hari za centre de sante zubatswe, hari imihanda, hari n'ibindi bikorwa bitandukanye byagiye bikorwa bigerwaho ku mafaranga yagiye ava muri parike y'Akagera. Ibyo rero bitanga icyizere ku baturage no kubagaragariza yuko iyo wafashe neza iriya parike nabo bibagirira umusaruro, umusaruro w'ibanze kuri bo, ariko n'umusaruro ku rwego rw'igihugu. Raporo y'umuryango w'abibumbye igaragaza ko zimwe mu nyamaswa n'ibimera bigize urusobe rw'ibinyabuzima biri marembera, naho ibisaga miliyoni imwe byamaze kuzima burundu, naho ibindi birimo gukendera mu buryo bwihuse mu myaka 50 ishize. Ni raporo yakozwe n'abashakashatsi 125 mu myaka 3 ishize. Berekanye ko 20% by'ibigize urusobe rw'ibinyabuzima byashize burundu guhera mu ntangiriro z'igihumbi kimwe na 1900. Hari kandi 10% by'udusimba dufite impungenge ko twazimye burundu, ndetse n'9% by'inyamaswa usanzwe zabanaga n'abantu. Iyi raporo igaragaza ko muri 2016 zari zitakigaragara mu buryo bworoshye. Insanganyamatsiko y'umwaka igira iti: kubungabunga ubuzima bwose ku isi. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.